ubukene bwose wagira buguhatira gutunga umutoza nka Wadengo ari ukuyobora urugendo nkuru wabikweretse inshuro zirinzwe kuko atari ku rwego rw'ikipe ya Rayon Sports ni gute ufata umuntu akweretse ko atari ku rwego rw'ikipe na Rayon Sports ukamuragiza ikipe how gute ko tufata icyo cyemezo twabivuze kenshi hano iyi sezi kirangira ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports bakoze igikorwa cyo kunyira mu bantu bose bari mu ikipe ya Rayon Sports ngo abanze bamenye uyu mutoza witwa Wade afashwa ate n'umuntu umeze ate aba bantu bose atuza aba bose ahagarariye kuko Wade niwe mutwe w'ikipe iyijya mu kibuga bamufata bate ikigero cya 90% abakinnyi n'abatoza bakorana nawe bahamirije ubuyobozi bw'ikipe ya Rayon Sports ko ari umutoza utari ku rwego rwo gutwara igikombe cya shampiyona utari no ku rwego rwo gutoza ikipe ya Rayon Sports none bwana munyamabanga w'ikipe ya Rayon Sports na president president w'ikipe ya Rayon Sports utari ku rwego rwo gutoza Rayon Sports akomeza muri fase retour gutari uyoboye ikipe yesu muri bakozana umutoza muraza kwibuka kozana umutoza musa nkaho muvuye muri shampiyona ko ariko bigaragara numvise gwa ina bashatse kumusagara muri ejo nani ntabwo ibyo bintu umuntu yabishima umunyamabanga yego umunyamabanga ndetse sinabibonye ariko nabyumviseho hari abariyo nyine ngo batari bishimye ba kiye kumutunganya ngo abagabo bati urabona ibintu badukoreye ntabwo umuntu yabishima ariko twebwe hari ibyo twamubaza Patrick namenye ko ari wowe tubona perezida asa nkaho yahaye ububasha kugira ngo ibyo bintu byose bikurikirane ibintu bya recruitment bikurikirane ibintu by'ubuzima bwa ekipe bwa buri munsi ariko tukaba tubona inshingano za utarazujuje uko bikwiye Claude Etima ariko ibintu twe kubica ku ruhande n'ubundi turi kwa gatandatu hazacamo umunsi wo ku cyumweru w'ikiruhuko reka ibintu mbijyane gutyo uyu munyamabanga w'ikipe ya Rayon Sports nawe nta nubwo twamwitumye umunyamabanga ubwo ameze nka CEO mu ikipe ya Rayon Sports afite inshingano zo kuba CEO Rayon Sports yakoze amakosa ya poor planning muri transfer zayo mbere na mbere yisezi ijya gutangira ni gute usobanura ko umukinnyi nka Aimable ahabwa miliyoni zirenga 10 agasinya umwaka umwe n'umukinnyi utarwaniraga n'undi muntu byo ku rwego rwo hejuru usobanura ute uburyo umukinnyi nk'uwo ahabwa miliyoni ziri hejuru y'icumi agasinya umwaka umwe ibyo urabizi neza ko uguze uwo mu media uwo mukinnyi muri Axe Centrale uramuguze ariko nta kibazo na kimwe ukemuye kuko impera z'umwaka araza gusoza amasezerano aho bari kumwe muri Axe Centrale nabwo hari n'abandi basoje amasezerano ikibazo wakemuye ni iki ibyo ari byoroshye kuko umukinnyi byibuza umusinyisha imyaka ibiri ugashaka amacyo urenze agasinya imyaka ibiri yamara gusinya imyaka ibiri ukaba wizeye ko n'igihe rwatubyaye Abdul atazongera amasezerano byibuze ufite babiri bagukira muri Axe Centrale icyo ni kimwe ikindi cya kabiri ni gute usobanura uburyo umuntu nka Kalisa Rashid ahabwa miliyoni ziri hejuru ya zirindwi agasinya umwaka umwe ukemuye iki barabakinnyi baraza gusoza amasezerano muri media n'ikipe ya Rayon Sports ukuntu bangana uyu munsi bareyo uyu mukinnyi watsinda igitego kimwe rukumbi witwa Ruvumbu ntiyakabaye yaraje mu ikipe ya Rayon Sports iyi sezo si wowe ikipe ya Rayon Sports ntabwo yamwemerera niyo namushakaga uwo mukinnyi muririmba uyu top scorer yari yamaze guca umurongo afunga inzira ziwe zose zinjira mu ikipe ya Rayon Sports ngo ni umukinnyi ushaje utari ku rwego rwo gukinira ikipe ya Rayon Sports mwagomba kubazanira nimero icumi mwiza idateye kabiri niwe muntu rukumbi umwe wahagaze ku muntu witwa Wade avuga ko ku bushobozi ikipe ifite uyu mutoza bamureka n'undi akaba yatoza ikipe ya Rayon Sports ikibazo nibaza ibi byemezo byose perezida w'ikipe ya Rayon Sports si ikimenyetso cyiza kikwereka ko umuntu wakora imishinga myiza atari umunyamabanga mwiza
ikipe ya Rayon Sports uyu muntu twita umunyamabanga wagiye akaba na CEO yafunza amarembo y'undi muntu wari wese wahinduka umujyanama wa perezida w'ikipe ya Rayon Sports umuntu uvuga numwe mu ikipe ya Rayon Sports n'uyu munyamabanga waktinga na CEO bidateka biri birimo biragaragarira ijisho rya buri muntu wese ko ikitwa ikipe y'umupira w'amaguru mu rushimbaraga niba ushobora kujya ku isoko ugakura mistake nk'izamaze gukora zigushamo ikipe Rayon Sports yaspendinze miliyoni 200 ku isoko ndakumenyesha ko seze zakurikira Rayon Sports iri muri risk yo kuzaspendinga miliyoni 300 none cyangwa zirenga zinarenga none niba ushobora kujya ku isoko rimwe ntugire ibibazo bimwe na bimwe ukemura ku buryo isoko rizakurikira Rayon Sports rizakoresha amafaranga make uri mujyanama cy'umuyobozi w'ikipe ya Rayon Sports aka kanya Claude Hitimana iyo ni statement yanjye mu ba SG bose ikipe ya Rayon Sports iheruka gutunga bavuba nubwo batamuherukaga uyu niwe ndi kubona wa hafa w'intege nke tugiye ku kintu cyitwa umushinga ikintu cyabyarira amafaranga ikipe ya Rayon Sports namenye Patrick number 1 mba mu ikipe ya Rayon Sports imishinga irenze umwe nubu ngo bari mu ikipe ya Rayon Sports bazi umushinga urenze umwe yabagiriyemo inama yabyarira amafaranga ikipe ya Rayon Sports perfect kuba waba umuntu rero wiga imishinga neza ntabwo bikugira umunyamabanga w'ikipe mwiza umunyamabanga w'ikipe arenze ibyo perezida w'ikipe ya Rayon Sports igihe kirageze ngo kukwibeshya wagize bisubire hari ibindi byinshi nashobora kuvugira hano kuri mikoro utwo ni duke mutwumvuze hari buze no kurenga ndagarukira icyo mvuga ni kimwe kuba waba umuntu mwiza wiga imishinga kuba waba umuntu uzana imishinga irenze umwe mu ikipe a football club irenze ibyo football club ifite ibintu byinshi birenze ibyo ngibyo byongeye perezida w'ikipe ya Rayon Sports niba arabibonaga ko muri biro zabo ufite umuntu umwe w'umujyanama wawe yagombaga kuba ari umuntu uzi ibintu umuntu aranyihereje mesaje arambwira mushima kazungu wavuze ko niba adashaka umutoza abazare bazayerekere wade ngo ubore ngo nibamureke ngo twigendere ahamanuka ariko abantu banegere wade amubwire wade agiye akantu ka rugansi kandi kubwiyemezi ahubwo nabyo nari mbyibagiye ugira ngo se biriya biri mutoza yakubwiraga ko ari uko yoreje ugira ngo biraza kurangirira hariya wade ejo bundi ngo yatukanye uratuka abantu muri Rayon Sports ntiyitoreza Nyamirambo wewe barakugirira favori barangwa bati tutangira saa 12 ikibuga tuba tugifite kugeza saa 2 iyo ni akademi ya Bayern yitoreza Nyamirambo saa 12 kugira saa 2 z'ijoro Rayon Sports yagomba gukora nyuma yabo abatoza ba akademi barahubwo batubyibuze reka tubagirire favori basi tugeze saa moya n'igice uwadaraje agiye mu kibuga ngo yoherejemo abakinnyi atsuka batsinde yarabandagaza ngo arabwira ngo ninjije ngo nta ese wade yabaza umushinga w'iri akademi ya Bayern icyo usobanuye muri iki gihugu azabaze n'abagerageje kuwukinira aho bari agerageze abaza ayo makuru kuwukiniramo umuntu wese wagerageje gukina n'uriya mushinga ngo inyamirambo ibintu yahakoreye ku mwitozo wa nyuma mbere yuko ikipe ya Rayon Sports ikina umukino w'ikipe ya Gasogi ibintu yakoze ngo nta kamara ngo ngiye ngiye ubonye lisansi bejo ubundi nta amakuru ndimo ndakurura si n'ibintu biri buze kurangirira kuri kiriya kibuga burya ngo yaranikubise aragenda agifungira na modoka ngo ahamagara abayobozi ba Rayon Sports ati nimukansuze ubuza abana abo bantu uzabari bo uzi icyo basobanuye ku gihugu wa de ibyo biriya bitutsi batukanye sugira ngo n'imbabazi bagusabiye byarangiriye hariya reka mfungira aho ngaho ntaza kugira ibindi mvuga bitari ibyanjye reka duhenira aha ngaha ariko rwose Rayon Sports mutangire mutegura ibindi kuko igikombe cyo ndabona bigoranye uzajya uvuga ngo ndasaba kwitsindira noneho n'abake babanjye batsindwe mutegura icy'amahoro ari babiri nacyo ni mugira imana muzakira complete masimba kuye mu gikombe cya champion ariko amahirwe basigaranye ari nko ku 10%